Ego sa mjana tuzira imono lesere chane chane. Bishuri. Eee. Eee. Nukaru umusko. Oya. Ama soma wa ya munani. Samu yari zese. Marketing or graduating ese. No, marketing, not marketing. Eee, marketing. Yeah. Marketing spelling at one way. M. Truen yara somnye. Eee. M. M. You ni marking. Cara muri saru ngaje mbona amafoto ngabona yimwa afite igifaro ngabona yo kirakiri kununga mu mutwe kandi ari foto mbona sasi saraza eh mukoga rambwa tiri kintu gihari se niba wakwihindura umuzimu niba wakwisha munsi ya tapi niba waguruka gatubura ibati barashe uburi hano ufite ibibazo ko gambere natekeje ko ninzaga ndavuga ati nubundi se ndaramirije kavuna ei, tu mă gândești că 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 jambi wacu rivuga comedy wundi ni bituri kuvuga ubuzima bwe wacu nyine ubogere inkuruzi wacu inkuruzo muri secondaire uvuga ubuzima bwo mu rugo nkavuga ivukuntu twiganye Cedric yonje mu kiganiro kunanyakira ni ibintu by'iwacu na inkuruzi wacu tuvuga niyo mpamvu rero twahisemo kuhita iwacu comedy nuko ibyibanzemo ari by'iwacu amateatri azakinwa abakomedi bazavuga ni ikinyarwanda bazavuga usibye umwe uzavanze bitatu triki umunya Kenya okay uzakora mu rurimi rw'icyongereza ariko benshi dufite n'abanyarwanda rero nukuvuga ngo impamvu twahise iwacu tuzayikorera abantu biwacu dukora iby'iwacu abiwacu aribo baza mu gitaramo binabere iwacu reka mabwiriza muzaza mu gitaramo biti iwacu comedy gitaramo kiza kuri tariki 6/3 z'ukwezi kwa 11 ngo ni ku cyumweru gitaha nukuvuga dufite mu bakomediye bose bakomeye dufite mu gishana rusine murabazi tugucano tukagira zubi comedy nkuko muireba tufite Falimers ni umukomediye mwiza ukora stand up tukagira abakomediye b'abanyamurenge baturutse muri Kenya bita Kanyamukwego team bakina neza bakinye na comedy ivuga ngo yo na yamizifi nabo bazaza tukagira abakomediye basanzwe kuri YouTube dufite Nyambo baramuzi bazakina theatre tukagira Killerman baramuzi tukagira Nyabitanga tukagira Mirembe Jane ikindi noneho cyakarusho abayemusi bacu baratangaje umuyemusi wacu wa mbere ni umumisi bamwita Miss Muyango azafatanya na Clapton Kibo tuganire no biri seri ariko ikintu kije kimbabaza aramuhute anyitiranya na generation ye kumva arambiye ngo uzo umukuru ninda ari wowe nanda wewe wireba umuntu usubwenye ngo ngo niwe mukuru uziko se TV 2003 yari umusese yarafite umuhungu ufite ubukwe ikigari amuzaniye ihene none twicaye nge sinamenya ko ari ene mu mufuka no umugabo ariko ngaho n'umugabo arimo aranyeganyeza amaguru muri nyanya ari bwo yagira gute none ihene itizamura umutwe ngo reka ngo yereke ihumeka sha bona ichuriye Isango Star nanje ninje mu buryo bwa komise gutuza so mushizeho ngira ngo neza neza rugufata passport yo yanga mu nanje ninje uri bwa komise kuko kamerita twarimo dutuvuga duseka ari foto giva ngo ninje mu buryo bwa komise nangiye gupostinga mita nyibona David no look yo muvandimwe yes ei, de asta nu cred, gata. Ei, v-am putea cinci. Nu suntem muri de ei. Ia voi miroare muri studio. Avându-mă ajacuri Instagram, mi s-a angajat o rază de foto. Ei, mi-a zis posting, aho. Ai eu copii? Am mi s-a angajat să cui foto nou. Ei, nu, ei, am mi s-a angajat să cui foto se. Oi, am ajuns. Ganiro, cu tu ai jucat, dar se trike de aici.
Bamubonye. Bajya no kuri Instagram isuko kwa bari. Baba yabashumba ariko nuko bifotoze. Nani namenye ko ageze muri entertainment. Nagari henu kijishe bro. Komba guhindura poster. Na pose na Cedric razifoto gututse abantu babiri cyare. Nani mwana yasemo. Ariko ubwo nzo ubwo nanjye nabaye umushumba. Umoje. Sitatu tukemwenye nawe buriya turarenga. Ariko bashumba ntabwo umuntu aba gututse. Tugendeye. Ese Cedric utamuze mugahura. Nina taba muri ibi bibi. Cyangwa mugahura utamuze ko nemere nka gutya. Cedric wabona kora iki sete? Yabona yishuga dadi. Urya umuntu kwanga ntanga bakubye. Wo mugenda. Nasambaje mu gishukuri. Ubona ubona ko sete ari mwakora imbere. Nta kubera ibintu by'amasomo. Aba deep bigarega kiragirira. Cedric. So ha yangingo uvuga ko bitakiri icyaha amahamwe. Utamwe bakongeraho ngiye. Yambaye iwacu? Iwacu comedy ni comedy show kabiri. Izina ryawe ni show. Okay. Ubwo nayo abantu barayumvise mu kanya tujye tuyiganira. Ubite se makuru muri Zubi comedy. Mumeze neza twarabyibushye. Turacyari single abandi barashatse makuru tunyaba tuyabona. Hari imbuga zitipe bari bategereje covid kuyivamo. Covid we na gari bindi yatekerezaga hari umuntu umwe yatekerezaga muri covid. Siko bongezaga iminsi nka karaka. Urana iriya minsi bongeraga bakabanga urwaye biyongereye. Cedric bahita agahinduka. Ariko turi bazima twe turi bazima. Twafata icyemezo tukagora icyo icyenda. Bahita ajya gukora space. Yari ari inkuru mfite. Buriya buno bari bushashya uri kubona muri casto. Nubwo abantu bakoze ubukwe muri covid barabatwereraga abantu batemerewe kujya mu makwe. Agahita shaka ati nzakora ari casto. Covid. Ubu noneho twe turi mu bihombo. Uri mu gihombo mwana. Ko nta gihombo ari. Burasha naravuze. Naravuze ati mbarara kugira inama. Ko ufite umuntu nkuri ukaba uri mu gihombo mwana. Sikura muntu wawe uramutse wakenye Cedric kubera abantu muri entertainment yashaga abantu baza ari benshi bishime cyane hari umutipe bita Musinga yakoze ubukwe kuri WhatsApp Musinga pirato bamutwerera miliyoni yafite akabari hano bamutwerera miliyoni abantu bamwe baza kunywa bakarangiza bakamwambura ngo ni inkwano zanjye mwe wawe inkwerera umuntu aramwe akahita yiruka Agaba tipira ibuka ibihumbi ijana naguhaye nta na fanta namwe. Muri korona kagiye guhomba. Cyabukoreye online kuri Zoom ngo mwambonye umugore wanjye. None yaracitswe umugore yari yambaye siripa agira gutyo ngo ehe ndibeshe munguye. Zubi ubusanzwe muzima busanzwe mu bogo. Nica mu bahantu nicaye mu bogo. Kuri ko tubayo. Ubuzima ni ubu. Aya. Tutari barakubeshe. Ariko hari ubuzima ariko sabe byaratuzanye mbona resereye cyane cyane ishuri nuko ari umuswa oya amasomo yamunaniye sabe yari izo se ikintu ukoze ntabwo ari njye usuzuguye usuzuguye uwo twiganye buriya noneho mubuzemo karite iva Ivara kubwiye ngo twariganye urambaza ngo narize. Sha nawe nawe ari ukuntu buri akandeke. Ari ukuntu mujabo. Eh? Jambo na bijaho. Ya ya ya. Ni twari no usko groupe. Kwakoraga mu za assignment batugwaniraga nyina iyo. Biri seriye ntaga ro kwita. Menyeze. Se tuwashizeho comment. Urumva babarwaniraga bashaka kubafasha. Ni inshuti zanyuze. Wewe warize bafashe. Turi ku kibazo cyabo ryanani. Wewe warize. Wewe warize. Eh, ndatekereza ko ryatuye. Ako so. No, ni umwambo muri abaswa mubariza rimwe ni umwa mbere nabanza mbaza uyu nguyu wewe warize wewe warize wewe warize ndamenya mfata icyane mbere kucyuri cyangwa icyuri era kucyushaka okay narize nize kiseti nize marketing marketing or graduating ese no marketing not marketing eh marketing yeah marketing spelling at konve m true ni yarasomye eh m yo ni marketing Komana twari mu kiganiro cyashobora kwitaje mu masomo niyo mpamvu nkora comment. Eh ubwo makwespira abantu. Ariko marketing ni nabyandika. Ako ni wabivuga yandika. Showbiz. Eh showbiz na. Eh twagi. Eh na B na Z. Kama showbiz. Kinyogwe ifite mubyara we. Abantu bazaza muri yacu comedy show ya kabiri. Ubwo ambiyo duhereye muri ibi kugira ngo hanzana bibone ko
abatipe no kubiberaho nyine ntabwo turi gukora ikindi kiganiro kirimo terme nyinsho ya reka n'uko byakunda turinda ubwenge ariko ubundi ntabantu mujya mumura bakavuga atakunda imana mu gihe ubwenge buse yabivuga ndi n'imodoka ari n'amaguru ukuntu bimeze twe mu buzima busanzwe turabantu bamwe ndabakomedia n'abantu ba muri community ntabwo turemera duhora twumva tworoshye so rero yuye n'umuntu akavuga ngo wamugenga nta bwenge mugira we na seti abo ni umufana kandi aba bakunda buriya ni na plug abaguteye ushanguriye imbwa kandi buriya reka umuntu yagututse ngo uri imbwa ntabwo abagusuzuguye kuko mu kinyarwanda baca umbuga n'isedu baravuga ngo abagabo bararya imbwa zikishyura imbwa zirakize kuko njyewe nagusuye kubona ngo itegeko ngo rya sinzi niba mubizi nzabahetse kumara kuri social media ngo itegeko ngo rya mbere ngo ry'abakomediye ngo ngo ububwa kugira gute ngo ubwo ngo ubwo bukavuga gukiza ndaza kugashaka neza se bishatse bishatse kuvuga ko hari umuntu ashobora kuba akora ibintu bisetsa abantu bigaragaza ariko nyine akabyungukiramo reba Mr. Bean njyewe ndibuka umunsi natereta ku mwana w'umusirikare ebana iyo story yarabaye yo ninza kurira ngira ama emotion ntabwo warira ngana gura ikibazo ariko ndareba uriya mutipe ugira narira arakukoramo sarira kwikangira Mani ndavuga ubu kuvuga ngo mukobwa ndagira ndamureba arampamagaye kwaje arambwira ngo se ngo niba yagize misiyo agenda njyayo turicara muri salo nkajya mbona amafoto nkabona imwe afite igifaro nkavuga yo kiriya kiri kuntunga mu mutwe kandi ari ifoto mbona saa sita araza mukobwa arambwira ati rero ikintu gihari se niba wakwihindura umuzimu niba wakoresha munsi ya tapi niba waguruka ugatobora ibati ubu uri hano ufite ibibazo ko bwa mbere natekereje ko ninzaga ndavuga ati n'ubundi se ndaramurika akavuna araza ahita avuga ngo yimbwa kumukundana ngo nimbwa wimbwa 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 waje gukora ikintu ndavuga napfuye ahita yongera ngo yimbwa ashambe yikunda ngo mbega imbwa bose bakangurira ntiwa mbwa we ndabona ati yimbwa cyane naje kureba umukobwa wawe yangize ngo nigeze kumva wagiye gutereta aha bakamuha koga geisha narinzi ko geisha kayimara ikamushirira wowe narinzi ngo nge narinzi ngo avuze imbwa imbwa zazi indi nyine z'abantu badafite ariko navuze imbwa kunda navuga ngo imbwa ndayikunda ngo imbwa mwiteho kujya wita kuri iyi mbwa wa mbwaho ariko ibyo bintu nari kire rero ko abantu babona turi abantu bara bintuze bimbwa ariko tukaba tutaba mu ntuze mwigobe buriya tutaba mwigobe imbwa ziri muri etaje buriya ziba zibayeho neza sasamu byifashe gutera iminsi yashize ngiye kubona ko umwana asohotse igihugu yamuhagiye mu bitaramo hanze y'igihugu mufite intambwe iri kugenda iterwa cyane cyane muri kariyeri yanyu ni ikintu cyiza so byifashe gute muri gahunda zanyu mu mikorere yanyu abantu bamaze kubakira bate ni igihe kitari gito ariko kitari na kinini n'ubundi mumaze kumara ariko muri mu mitima yabo asante cyane urakoze so navuga ngo twakoze edition 1 muri Kenya nigira feedback nziza cyane twabonye mu mujyi wa Nairobi abanyarwanda bari barabibonye twarabwiye ngo show yarangiye bangagutaha please set na saa mu ndi minota ubona ko abantu bari bafite inyota yo kutubona so yari iwacu comedy n'ubundi show edition 1 yabereye Nairobi muri Kamarock abantu bari mu mujyi gutyo bahita bahumva twabonye around abantu 2300 abantu ni benshi buriya muri comedy sinzi biba bigoye ariko turabashimira cyane bigaragaza ko abantu bagukunda barimo barumva uruganda rwacu so rero tubihuje n'ishusho y'uyu munsi turimo iyi ni edishoni yacu ya kabiri izabera kamu kigali uruganda rwacu rwamaze gukura nk'uko bivuze ngo abantu batwakira gute ikintu kizakwereka buriya ko ibintu ukora birimo biratera imbere ubona abantu bashaka kubishyiramo izindi mbaraga kugira ngo nabo bafashe nyuma yabimenyekane usanga nta mukomediye uhari nyeka wenda babo batarabigira porofesiyoneri cyangwa wenda ikiri hasi ariko bizakura nabo twese nuko nguko kandi natwe turacyari kwiyubaka usanga amakampani atwizera cyane duhamagara akaba ati seti na samu nk'ubu turaba brand ambassador y'ibigo bigera nko muri bitatu yego rero urumva icyo kintu it means a lot ni uruganda abantu barimo barumva ama event ya comedy araba akaba successful murabibona Cedric na Ivario twari turi kumwe rero ni ibintu navuga ngo dufite movement nziza abantu bagumye badushyigikire kandi natwe ibyo tuba abakomediye ntabwo tugendana n'ibintu bigeze tureba trend nimba ikintu kigezweho uyu munsi ari iki wenda
ari yakuro yubatse inzu ya miliyoni 500 n'umukobwa ukina filimi nanjye nkakina filimi na set yego nubwo yayubatse nge na set tuzayirinda n'urugero congratulations to her so rero twe tugendana n'ibintu bigezweho turi updating ntago tushobora kugenda ngo dancing tubure yego so rero ni uruganda ruzima abantu binyadushyigikiye kabisa set imbaraga mufite nka zubi ziri kuva mu mikoranire yanyu imbaraga dufite ni ukuba tubikunda kandi hari ibintu dushaka kugeraho ni ukuvuga buriya iyo umuntu wese akora afite vision yego ibintu ashaka kugeraho akora ni nk'umuhanda uri gucamo ni nk'uko wafata imodoka ugiye Nyagatare ukagenda udepasa iki ugahura na iki ariko uzawugiye iyo uzawugiye rero ukoresha imbaraga zose zishobora kugira ngo uhagere ntiturahagera niho imbaraga rero n'inyota y'ibintu dushaka kugeraho nibyo bidutera imbaraga shaho hanza seti yabuze ari seri yabari ari hatari ahubwo uhita ubona ameze nk'umusaza uyu mutsi wahaze zireba umuntu yinjiyemo ahangaha yabona turi muri cya kiganiro cyanyu cy'inkera noneho na ruriya runigi seti ababwiye amakuru ya rudahigwa ese unajya kubwira ibintu ni ryari mujya mugira igihe mpura mu buryo buri seri ya cyane kabisa ntabwo tugira burage nyinshi cyane wenda zibaho turi mu kazi turimo gushutinga hamwe ati semana aka kantu kibagiwe gute wari wakavuze mbere bari bahinduye nka shoti hako mu buzima busanzwe turasohoka iyo tubonye umwanya tukajya ahantu kuko ntabwo tubana nibana nanjye nibana tukaganira tuganira ibintu biri seri ariko ikintu kijya kimbabaza aramuhute anyitiranya na generasiyo ye kumva arambwiye ngo ese umukuru ninde ari wowe nana wewe wireba umuntu uzi ubwenge ngo ugire ngo niwe mukuru uzi ko seti 2003 yari umuseseri reka mu matora ya 2003 seti baramuzi seti isaba uyu musitari wa 2003 nibwo navutse iyo ni brag seti ni mukuru cyane nuko hari ibyo ahita ambwira ngo ese nk'ubu tuzashaka abagore ryari nkumva nyine yijyanishije nk'aho turi mu myaka imwe amubwira ati seti nta kibazo wowe wabanza nimba wumva hari ibintu byihutirwa muri kampani tuzabanza twubake ibi n'ibi nta kibazo nyine hari igihe tuganira se ntituba dufite abana abana bacu bazajya bareba ukuntu wambaraga ikanzu cyangwa ugikora ibyo bintu bazajya nyine tujye tubiganira ibiganiro biri seri tukabona n'ibibazo abana bazahura nabyo ya nk'umwana wa seti bamutumye umubyeyi akaza uyu umwarimu ashobora kureba seti akaba ati wa mwana arirera kugira ngo umuntu ahumuze ko hari abantu yego bakurikira henshi interiviyu nyinshi ariko uyu munsi ndabona kubabona bisanga ariko avuga ati abantu turabakunda ariko mwahuye gute kugira ngo undi muntu ahumuze ikintu gihari ni ukuvuga ngo twahuye ryari wowe demiri diseti irangiye demiri diseti irangiye 2017 uyu nguyu yavagaho bita ngewe nagize amahirwe seti ntuvuga ngo mvuge seti biri siriyasi kwa Cedrike ni ukuvuga ngo ngewe nabagaho kwa sisita wanjye itanatarina na musuzi ni gahanuye ni rake ari Kicukiro uyu nguyu iwabo ni mu ruhu iri inyuma ndabyibukambaraga ibishashi by'abamasayi bene abamasayi babungana inkweto bambaye urumva akageza ariko yakundaga komedi disi kuko kuko yarambwiye ngo hari aho yambukaga ikiyaga agafata igare na taransiporo atakoresheje agafata igare agatega moto akagera kuri gare agatega bisi kazi Kigali muri komedi twaganira nkumva ni umutipu ufite amasitori menshi nanjye kumva ni umutipu ufite amasitori menshi mugasa ubundi twakoranye ndamubaza se twakorana ukiba mu ruhuha ikibazo cyabayeho na sasa yavuye mu ruhuha za yabaye hano igikondo cyabwira ukuntu kuri ari heza nawe uyu bari bamucumbikiye se we yambaza ngo seti bambuka gute kuko yambukaga yiruka nazi ko kwambuka ari ukwiruka niyo mpamvu uri kujya gukora burage yo kwambuka ubuhanda iva muri kumuhotera abantu babasivirize mu gihe gito samuwe samu ndashimira imana tureke gushimira komedi tubanze dushimire ukuntu bayisivirize mwebwe mushima ngo komedi njye nshimira ibindi bitari iyo mutipu uyu nanjye ndavuga inkuru ya tapirura wari uturutse ahantu uyu niwe wari uri utayoboye mu giporoso yambuka feruje ziri kwaka imodoka ziri kudepasa imwe ikamukubita indi ikamukubita kamahonda abimenyeresha ngo umuntu yaba ahura n'imbogoro
Turaza gushyira umwana wa Koro. Mbabarire dushyireho Koro barabizi. Abantu ba Kabarore muri gatsiba shuti za mama. Ndabasuje abantu ba Kabasi kuri gare umanutse ahantu bita Kineko kwa Sete. Kabasi amaze kuba benshi na Tesini Kabasi. Nani Sete sigira ngo no mu mugi. Ibita sikora na Sete. Kugira kuri gare ari moto ya 4. Kuri radio bya rimeze bite. Moto ya 4. None kuri gare tipe nagiye iwabo yarafite mu munyo wabatirwe Kabasi. Kujya kuva iwabo kujya kuri gare. Ni moto ya 4. Ni ibintu bizwe. Rekomba barahamagara abantu bari batuvuze yari areba kwivuriro wari umurwayi se umuhanda oya kuvuga ni hafi rekivuriro ni igisasu kuburyo abantu bataretuye rose waturi ni vuriro wavuga kuri bamo ngo yabaga mwivuriro naye ni iruhande rw'ivuriro ndera buzima abantu bakabatsinda n'abasuza cyane n'umuhungu wanyu murabona ko nateye imbere arantu twagiraga turebera televiziyo ndabyibuka ayawe kabarore yose yareberaga filime ya Yesu abantu bita kwa gasabira ugasanga wicanye na papa ukagimukora ukamwira ngo buraho Yesu ngo yaragize kushize ngo ukumva z'icyo wa mwana ngo nanjye sindi kubisobanukira ugakwepa ukagiye ikibazo si tuvuye muri anniversaire aho ngaho kabarore ngo abatese na mbere yuko mukomeza hanzege munange mbere bitike igikirane ndayibawe nayiva rwose ko ndaga cyangwa kuzacikwa kabisa no no seti abantu bagira ikigali bye ntago ndabihakanye mu rugo babaye kuruhuha niho nabaye bikumva kuruhuye ibugesera zabana gahinda ariko hano ku nyabarongo hagari nyabarongo sore kuri kwa nyabarongo ya hafi inyuma mu rugo bari mukaba ba inyamata currently baba gatarumana samukundi wabo bimeze kamvuge ntabyibagirwa urareba rukuntu umwana wo mu mugi bani mugoro wakakubwira ngo injira mu nzu ibi bitakubyukingeho kwa samu nagiye kumusura ramaze minsi biri nkumva ndo ufite tukugira byitsi zarateye ano wa mwana udatawa kuguru kutari no kwa seti kibabaje sicyo urana abarimo bakonye bagiye kuva baba bavuye mu mutara kandi twiciye muri pisi abajanse bita stera bisi yo kwa tesi yaguruka saa saba mu gitondo na saa moya saa kumi sikare mwamba yari ababwira ngo njye ngiyo ngiyo iwacu ngo ngenda nijoro wagira ngo babaga bagiye kumutwikura uwase n'umugeni muri ya tesi arazakabibeshya twari twicaye muri bisi kumba ubwo ngo harimo umugabo bita mushayije wo mukonyine wari akwiye ngo uwazayikora muri shoro yari afite umuhungu ufite ubukwe i Kigali amuzaniye ihene none twicaye njye sinamenya ko hari ihene mu mufuka no mugabo ariko ngaho n'umugabo arimo aranyeganyeza amaguru muri nyanya arimo aranyeganyeza kure none ihene itizamura umutwe ngo reka ngo yereke ihumeka sha ngo nayishyuriye ndavuga ngo ubuse ngo muze ngo ni gute umuntu ajya mu modoka ari kumwe n'ihene urumva angela ahindukira arande ngo yirwatara ariko ngumva nkubwire sha ngumva nk'umwana w'umwegara reka nkubwire ngo ihene yishyuriwe 2500 igihe ngaho bita kwa muze ngo kwa ngo innocent uri kumva ngo innocent ngo umuhungu wanjye ngo afite ubukwe ngo munuze ngo kurara ngo mubeka sha uri kumva ngakora mubeka ngumva ngurongera kwinyeganyeza ngaho boye umwanya mwegerane naje hene tumeze nka couple afite inkoni ngira ngo atankubita ahubwo kwa kundi bisi parika abantu bagiye kuyagarika ni hene yarayisora ngo gira ibyo ukora sha ngo gira ibyo ukora tugaruka wa mahero sabe twinjiza muri iwacu comedy show season 2 ariho tugiye kujya n'abantu bo kugira eba nari ibintu byinshi zumbi comedy bafite ibyo byose no kuganira hano abantu badukurikira yuko nabatipe ushaka guseka niba abantu udashobora kubura kubera iki ariko ubundi
bazavuga ni ikinyarwanda bazavuga usibye umwe uzavanze bitatriki umunya Kenya okay. Uzakora mu rurimi rw'icyongereza ariko abenshi dufite n'abanyarwanda rero ni ukuvuga ngo impamvu twahise iwacu tuzayikorera abantu biwacu dukora iby'iwacu abiwacu aribo baza mu gitaramo binabere iwacu reka mabwiriza muzaza mu gitaramo biti iwacu comedy gitaramo kizaba kuri tariki 6/3 z'ukwezi kwa 11 ngo ni ku cyumweru gitaha Nukuvuga dufite mu bakomedi bose bakomedi dufite mugisha na rusine murabazi tugucano tukagira zubi comedy nkuko muireba tufite Falimers ni umukomedi mwiza ukora stand up tukagira abakomedi b'abanyamurenge baturutse muri Kenya bita Kanyamukwego team bakina neza bakinye na tele na comedy ivuga ngo yo naya mizifi nabo bazaza tukagira abakomedi basanzwe kuri YouTube dufite nyambo baramuzi bazakina theatre tukagira Killerman baramuzi tukagira nyabitanga tukagira Mirembe Jane ikindi noneho cyakarusho abayemusi bacu baratangaje umuyemusi wacu wa mbere ni umumisi bamwita Miss Muyango azafatanya na Clapton Kibonke aho kantu kabayemusi rero kubera ishi Muyango akufatanya na Clapton Muyango rago tumenye mu njye ntitanye byo kwemusinga tumuzi kwashobora guhostinga show mu mundi buryo bigiye bitandukanye ariko kumva yafashe show nini nk'iyo none edition ya kabiri kubera ishi mwamugira icyo kizere kingana comedy ntago comedy ukuntu imeze bisaba kurekura amaranga mutima yawe gusa Comedy ntago iri complicated nk'ibindi kuvuga ngo ni inama yoboye ngo ni inama ngo uraza gusoma oya comedy ni ibikurimo ubwa mbere tujya kumuha iki kizere twaramubajije ibi bintu wabishobora kandi unamwegere turi inshutize ni umuntu uzi kuganira mu buzima busanzwe rero nyuma y'igihe kinini twari tumaze tuganira twaramubwiye tuzi ko ashobora kubaye umuse ati se burya Ya, Muyango ni n'umubyeyi nyine uri kora. Umuntu wese arafutse cyane. Ubona wamugana ibitagorana. Biradusaba iki rero? Biradusaba iki twe n'abari kureba Isango Star TV bari kwikira Sunday kugira ngo mbikuri ku cyumweru abantu umuntu wese abahari. Biroroshye cyane. Abantu bajya ku rubuga hari rubuga bita Bafana. Yego. Bahite bajyaho hariho ama ticket wareba muri link ya Instagram. Ni bafana.rw. bafana.rw mwajyaho mukagura ama ticket. Yego. Cyangwa urebe kuri account yacu ya Instagram Samzubi Setiseka. Tukababwira na code rero. N'isengero zisigaye zigira code. Utura ni code hari igihe wibeshyamo kabiri ukabona utuye mu musigiti w'Inyamirambo. Wari uri kwa Gitwaza. Kwa Shaban ikindi ku muryango ama ticket azaba hari ubwo azaba ari ku cyumweru abantu bashaka kugura itike mu buryo hari code dufite ni *182 ugakanda *8 ugakanda *1 code ni 11 15 5 2 code ni 11 15 5 2 ukaba wagura itike yawe ubwo message ubone muri telefone yanditseho sensitive RTD yego rero uwo ngaho ubuguze itike yawe message ukayibika ukazayizana umunsi w'igitaramo cyangwa se ukazaza ku munsi w'igitaramo tike zizaba zihari muze dutarama neza ubi comedy twarataramanye muri corona kuri YouTube noneho dutaramane live turi kumwe twese mwari muri Kenya ariko tubaze tumenye n'umwihariko urabona nk'ikigali bitaramo bimenyerewe bya comedy like ni storytelling performing abantu bagaseka impamvu twafashe sketch theatre hari umuntu theatre buriya theatre yari nziza na kera theatre kuri stage ni ikintu kiryohera abantu buri muntu wese wakinye comedy buriya Cedric na Emma n'umutumira ahangaha akakubwira ngo ntiyakinye theatre kuri stage mu bigo by'amashuri nyine bikubiye gakeye so rero theatre ni nko gufata Miss Murenge imagine kumbona nono nambaye yakanzu live ndi ku actinga ndi muri Miss Murenge urumva nkugaruriye ya image y'ikintu urebe nakunda rero zimwe muri tips za content dukora harimo motari harimo commissionnaire harimo umupolisi whatever
zose zizagira ga sketch kazo like muri theater no dushimura abantu bazikini nyabitanga ari yakiramani bose bagiye bakini no icyo kintu ntago cyari gisanzwe nekereza ko ubwa mbere tugiye kugikora abandi bari basanzwe batabikora suko batabishoboye yego ariko ntago bari babitekereje ariko nyine niyo mpamvu rumwe so rero ni umwihariko navuga dufite ibindi abakomedi bazagenda bakorana amaduo bigutungure ubone se tinje ari kumwe na Rusine basinze bavuga ati umunyamurenge we yasinze abameza atete ntakibazo ntabwo ku rusengero Yo yasinze amatura baya yamwereye nyine. Zamutwereke ishuri umunyamurenge yasinze. Umunyamurenge wasinze. Umva nkubwire nyabigo. Nick. Ibintu uri kumbwira ngo uzashaka ngo uriya muhungu ngo wabasegege. Uzamushaka mukise ko amafaranga nyayamwereye. Urumva nyine bizaba ari byiza. Nta kuboringa guhari. Ariko twari dufite umuprofe w'umuntu. Eu nu i-am zis că nu era story, i-a ba congomanul cu nu-i adaptat. Care tu fite un profe, un congoman i-a zis că nu-i adaptat. Ca fă un gen, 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 un Nkuko bavuga ngo Marigarita ngo yagiye muri nyungwe. Agatangira ngo Marigarita ngo yagiye muri nyungwe. Abana bagasuramo ngo Marigarita yagiye muri nyungwe. Ngo muvuge ko baso bavuga mwebwe. Ngo mwibuzikira ka mwivuga kanje. Tuzagaruka hano uzananyibutse rero duhera kuri TV dufite show i Burundi ariko ntituri kuyivuga twebwe iyo dupanze kalendrier twe ntabwo tujye ducika intege nyine ku kintu kwari twaravuze edition ya mbere izabera Kenya Kigali i Burundi Goma Uganda turakora i Burundi muri December mu matariki abanza none mu matariki ajya gusatira iminsi mikuru kugira ngo iminsi mikuru izabera natwe twaragarutse urabona ba seti bafite umwaka utabagomba kwegera aho bakundana turahita dukora UG katikati no twari twariyemeje show enye mu mwaka show enye twiyemeze mu mwaka zibe zirangiye umwaka utanaho dupange buri mwaka twe bufite proje so rero tuzakora Burundi tuvuye Kigali turahita tuza buja cyane ikintu cya mbere abanyarwanda niba banze badushigikire batwereka urukundo abantu bari mu Rwanda muri iki gitaramo cyacu ni ukuvuga akenshi tujya tubona amakomenti y'abakunzi bacu kwereka ku mu artiste igitaramo cye kiba kimeze nk'ubukwe bwiwe rero niba warakunze Sebagabo niba warakunze Nyamaja niba warakunze Zubi Comedy ubu nibwo bukwe bwacu buzaba ku cyumweru badusupporting impamvu twahereye muri Kenya twashaka gukora igitaramo kinini wacu gifite imbaraga nyinshi cyane niyo mpamvu iki gitaramo twakitondeye tukirenzaho amezi angahe ni igitaramo gifite imbaraga nyinshi cyane duteganyamo ko n'abantu bazadushyikira rero abantu ku cyumweru duhuriye hari akampu Kigali mu masaha ya kare saa cyenda tube twageze tugura amatike mudushyikire hari itike ya bitanu ahasanzwe akabitike y'ibihumbi icumi VIP akabitike y'ibihumbi makumyabiri VIP hakaba na table y'abantu icumi igura ibihumbi magana abiri iriho n'icyo kunywa cyantuza cya wine bita Berlin so bazaze kabisa ibyishimo bizaba ari byose uzaze twishimane hazaba hari ibyo kunywa hazaba hari ibyo kurya ni ukuvuga nyine ni umunsi wo gusangira uzajya useka n'usanze ujya hano ufate burushete ugaruke hari umuntu mbajije ngo imikoranire yanyu na Nyabitanga ngihagaze ngo jya babona muri ku mafishe na muri kubyamamaza ariko ubundi rimwe na rimwe ukabona muri mwebwe Nyabitanga mukorana Nyabitanga ni umuntu Nyabitanga yari bize cyane mu bintu by'amashuri tunashimira Imana ko yarangiza amashuri ejo bundi rero urareba n'umwana ababyeyi baba barahaye inshingano zo kugira ngo arangize amasomo rero ntabwo wabangamira ababyeyi niba bakubwira ati banzure ko umwana wacu arangiza amasomo umeze na kariyeri so nizo mbagamizi zari zabarabayemo gusa ariko ubu ngubu yabonetse
niba ari afishe yabonye afishe muri Kenya arahari afishe twakoze afishe abazakora stand up dukora ni abazakora theatre afishe ya theatre nyabitangariwe okay akablage mu kirundi se mu Burundi muzaba eh dutangire nani warabonye Cedric abameza eh ariko umwe nujya mukobwa ujya mwige meri yamusinzirije warabo ubujyo araba amaso ya Cedric yari yagiye gusa Cedric ni mwana menye kagira romance umva reseti gureka ibintu by'ubujuju nimba urakunza umwana uba nkayiba ngo muhure wambaye ikoti kuko nturi umuyohopa fata umwana nka Cedric Cedric ni umwe mu banyamakuru ndagwa karurero kenantu tutagushimi ntana hamwe yabo Kenya twakoresha igiswahili n'icyongereza igoma naho twari kuzakoresha igiswahili rwose nari bitwari dufite okay so dusoza rero murabwira ikirere abakonzi ba Zubi ko nokongera no kubakangurira kuza oya nakibazo niwe niwe turavuga cyane tugira umunwa munini oya no ndaha natwe tuba tuvuga ikintu cyambere nababwira bagende babanze bakore turashaka gusoza no mwaka twuje 100,000 kuri YouTube yacu ugende kuri YouTube wandike Zubi comedy okay ZUBY ukore subscribe nyuma y'ibitaramo turaba content cyashya kabisa video cyashya n'abantu ba YouTube bari kutubaza impamvu tumaze igihe tudakora ano gwihumba 8,300 ari byinshi byaje byose mu mufi 1900 mufi 1900 cyangwa wandike mu minsi murenge urahita ubona Zubi itukora subscribe ikintu ujya ku Instagram yacu nitwa setseka ukore follow kugira ngo ukurikirane ibikorwa byacu seka bifatanye yitwa Sam Zubi comedy ikindi tubasaba gusa gikomeye mudushyigira muri iki gitaramo nimutugiyikira natwe ntuzo nimudushyigikira kinyarwanda kae ni kae ke uve Canada o tonto kikamwana mudushyigikira muri iki gitaramo cy'Kigali natwe ntuzabatenguha kabisa kuri content cyacya kuko ndababwira ko comedy turi kubateganyiriza nyuma y'igitaramo ari nziza cyane amaseri makontenti mashasha misi mwe yagaruka mu bundi buryo ya 2023 kabisa duhuriye kampu Kigali gusa ku cyumweru tubanze turangize runo rubanza ubundi dukirano ese sa nari ngiye kumubaza kuri iminsi yashize mwigeze kwerekana Tayikundahiro nk'umunyarwenya mwungutse muri Zubi ejo bundi mubona muri 3 Sound nawe n'indi tsinda nawe nabonye bavuga ko batangaje muracyari kumwe bihagaze bite umva nawo guri hano wavuye ahandi handi y'umuhanga uri kumva nako kibakorera so rero ukuntu bimeze Tayikuni ni umunyarwenya mwiza ukora utuntu turi creative so yaduhaye approach reka mbivuge kugira ngo be biri authentic ntago biri we bivuga ngo turiyemeye cyangwa turagize wano afite ibyo yubatse ariko uvugiye televiziyo muyinde authentic authentic ntabwo umusore ntabwo yize Ezikwaza kwa rwaje oni wazongera kutibiganiro. Oya Cedric ni umuntu wa. So rero mu buryo buri authentic yaratwandikiye yanditse baruwa ibanze incaho kumva siti ntago yarari muri iyo minsi ndayisoma ndamuganiriza nawe nk'umutiment namwe ati umuntu nimba abona hari ibyo tubona makabona ari ibintu twakubakana. Kese tururugiruko buri ya twebwe none muri Zubi. Zubi navuga ni nka nana abantu benshi bagiye baca twana bagumana ariko bahaca bafite umazina rero numugisha ku muntu yazagaci wanyu akagira ikintu kimumurika akabaho so rero ndamubwira ufite ibyo warusa mu gukora tuzabure tuganire turaganira mwereke umurongo z'ubigira mubaza nibyo ashaka ko twubakana ndamubwira ati nicyo tubonamo tubaho nimba bitubonamo nta kibazo kandi nawe uri umuhanga karibu ngwino uri umwana muto rwe kuko nina sepuzuri yasi tumuruta mu myaka ashaka ko ari muto ya cyane kuko wabaye muri Tanzania uramuruta kuba se yarafite passport ari umwana wo utayigira bibi impamvu uzi ko igihe cy'inka zataga Tayikuni yarahari inka ziva Tanzania Tayikuni yarahari yarayashorezimo no nyuma turaganira tuhita tubigira official turamuronshinga ariko navuga ngo abyibusemo cyane muri media media bivuga mbere yuko twe tugira ikintu dutangaza cyane mbona biri hanze yaratarasinya nicyo kibazo cyabaye kandi Zubi ni company ntago ari kuvuga ngo ni ibintu biraho bigomba kuba bifite amategeko n'umurongo so rero kuko yaratarasinya biri muri media nyuma noneho tubona rimara ko ahise hacamo nk'ibyumweru bibiri nyine tubona birimo biragira undi murongo utari murahura n'umurongo wa company yacu so ntago twamudinaye nzi ahubwo twaravuze ko hakiri kare reka banza kore nkuko natwe dukora kandi n'umuntu afite ibintu azageraho kandi byiza akora neza yego ariko reka buri wese abanza afata igihe
twe twa tumuzi muri comedy ariko kugira ngo uje gukorana n'umuntu uranamumenye uravuga none isani isazazi wacu aje yego hako no more currently ntago dukorana no comedy wigenga uri muri three sums wena ni muroje na Mitsi mugende mu basupporting bafite Instagram mu following Zubi turacyari nge na Seti na Nyabitanga abandi bando ese Zubi bivuze iki Zubi bivuga teeth out cyangwa rafter ariko biva ntaga ari cyongereza ni kirimizwe twarize mwana twaba twarahuriye muhanga twarahuriye muhanga nihuta iyo nza kuba nihuta mba ndahandi Zubi bivuga teeth out ariko mu buryo nurwenya ariko rwedicating abantu iyo mpamvu uzabona projet zacu ntago dukina ibishego yego ntago ari kuvuga ngo ababikina nimba babikina bikabasetsa it's all about comedy ni byiza nabyo nta kibazo ariko twebwe twibanda ku muco turedicating abantu nimba ari motari warayibonye turafata umwana w'umukobwa wese ntago ari leta yakabitubwiye wakabonye ku mwana wese ari nk'uwawe so rero bivuga nibiva mu gice Czech Republic nyirango ni mukirwa nine ni ukumwenyura ntago ari cyongereza yego mu kinyarwanda twitwa aba basore bo muri mwenyura baba mwenyu so nakoze cyane rero reka tubashimire wundi wandi icyo nasoreza mwakibutsa abantu kubagura tike kugira ngo babyibuke bakabyumve neza bagura tike na mwe yose n'amasaha n'amasaha umuntu ukiza none aha dufite igitaramo kuri tariki 6 z'ukwa 11 yego ngo ni icyumweru gitaki zabira camp Kigali hazaba harimo abakomedi batandukanye harimo Rusine na Mugisha harimo Zubi comedy natwe muzatubona nitwe twagiteguye harimo umukomedi bitakanya mukwe guzava muri Kenya hariwo bita MC Fari merci akaba n'undi munyarwenya ukomeye cyane bita MC Tricky uva muri Kenya abaye MC bacu harimo Miss Muyango yego rero hari nabandi bazakina theatre Kiramani Nyambo Mirembe Nyabitanga na Ari rero ushobora kugura tiki ubu ngubu yawe ukaba wayibika kuri telefone mu buryo bwa code urakanda *182**1*3*1*3 iyo niyo code *1*5*5*2 iyo niyo code bayita sensitive TD twongere tuyibabwire rimwe eshatu sensitive limited waba binyene rtd rimwe eshatu *552 ubundi ukaba mu gitaramo cya Zubi comedy gitaramo cyambere cy'urwenya kimeze neza kabisa okay batangira kweza fa 11 kadushimire Sam ndetse na Seti muri Zubi comedy mu byukuri n'abantu reka tubashimire pe ariko uje umutunga intoki Sam na Seti arabatwitirika kigira na Dorcas na Vestine akavuga none bakavuga Sam ni wa muhungu muremure wo muri Zubi Seti ni wa muhungu Sam ni uyu nguyu wambaye umupirusa nibarajya kabwa Seti nanyanga ariko namwe ndishimye nubwa mbere ngengeze kwisanga abambi mbazabuze sagatsigaye bakora my first time to be honest it's my imbwa zarabuze urumva zambwa z'umuntu aho yeze arabuze sigaye bakora ibitira mu muzaza urunuru nigirwa kwigiraho kubara abashiki wacu muzamugane Cedric na Iva bakoze show yaryoshye kabisa ya Sam n'uyu Seti ni ngewe Asha mwakoze cyane kabisa cyari byoshye natwe tuboneye umwanya wo guprofita nyine comedy tugaseka tugaseka so duhura rero ku cyumweru duhura muri Zubi muri iwacu comedy show season ya kabiri muri camp Kigali no tuzaba turi no natwe tuzaba turi hariya tumeze neza cyane ubundi tuzaba tuzana mu Kigali neza cyane kabisa ko biri ko tagira sangahe nge nzahagira kwagira eh Eh twavuye sabe. Hano ni hafi kandi Kigali ni hafi. Na sabiri icyo wavuye. Ibyo ni kigano twanagikorera hari na kibazo. Ari content nyinshi tukagira cyane. Yashoboka. Ariko kenshi no tubiza ba comedy. So reka tujye kuri Emirene ngira ngo muri iki cyumweru nawe hari byaje kuba dutangariza cyane kuri uyu munsi nyuma y'amakuru yari amaze iminsi avugwa kwitandukana rye na Neo Bosco hanyuma nyuma yaho turagaruka tujya no ku musozo wa Sunnet uyu mugoroba.